Aka kantu, aha, aka kantu bakita ngo iki? Reka mbaze Mpano. Bakita zingaro. Ndabashimiye inshuti zanjye, inshuti za sogokuru nta mpaka. Uyu munsi n'ubundi ndi kumwe n'abuzukuru banjye. Ubushize baransuye kandi barantaramira, narabikunze cyane, narabakunze. Mujya muza kunsura kenshi kenshi kenshi, nanjye nzaza kubasura, sibyo? Muzabwire ababyeyi banyu ko nanjye nzaza kubasura. Mujye mukomeza muze kunsura. Ubushize rero n'ubundi twaraganiriye, n'ubu ngubu abana bansuye kandi n'ubundi turakomeza kuganira, tuzajya dukomeza no kuganira cyane rwose. Mujye mukomeza mudukurikire ku rubuga rwacu uko tuganira n'abuzukuru, namwe tuzajya tuganira. Uyu munsi rero ndagira ngo mbanze nihera abuzukuru banjye amata, nihera abuzukuru banjye amata, hanyuma tubone kuganira, dore ko baturutse na kure. Oya, ntabwo icyansi bagifata hano, fata gutya, fata no munsi. Ni uko nguko bafata icyansi. Hanyuma nawe ntiwabibonye? Yego, yego. Aha, reka duhe na Niyo nawe fata hano, aho ngaho, aha hagati, fata hagati. Icyansi iyo wagifashe gutya bavuga ko uba ukinize. Fata gutyo ngaho. Murakoze cyane, murakoze cyane rwose, mwakoze kandi kugumya kuza kunsura, mujye mumukoza ku munsure. Ubu rero turi buganire, urabona munsanze aha ngaha mu rugo, sibyo? Kandi hano hari ibintu byinshi mutazi, cyangwa kugira ngo mbibabwire, cyangwa se wasanga munabizi. Aha ngaha murabona aka kantu mwanyweshaga, kano kantu bakita ngo iki? Udukongoro. Bayita inkongoro. Inkongoro ni isimbura nk'ibikombe ubu ngubu abantu basigaye banywesha, ariko ubundi mu muco wa kinyarwanda amata yanywerwaga mu nkongoro, kandi n'ubu ngubu anywerwa mu nkongoro mu muco nyarwanda. Hanyuma aha ngaha murabona ubushize mwansuye mfite agacuma. Yego. Murabyibuka? Yego. Ubu ngubu rero murabona hano. Yego. Hano murahabona igicuma kinini cyane. Yego. Ntabwo bacyita rero igicuma, bacyita igisabo. Igisabo. Iki ngiki bacyita igisabo, ni icyo babuganizamo amata kugira ngo bayacunde avemo amavuta. Ntabwo bavuga gusuka amata mu gisabo, oya, bavuga kubuganiza amata. Sibyo? Kubuganiza amata. Subiramo twumve. Kubuganiza amata. Reka na Mpano nawe asubiremo. Kubuganiza amata. Kubuganiza amata. Iyo usutse amata mu gisabo, ntabwo bavuga gusuka amata mu gisabo, bavuga kubuganiza amata. Hano rero murabona akantu kariho hano. Yego. Aka kantu Yego. gapfundikira hano igisabo bakita inzindaro. Inzindaro. Inzindaro ni aka ngaka, niko bapfundikiza hano amata. Ntabwo bavuga umufuniko w'igisabo, oya, bavuga inzindaro. Inzindaro se, inzindaro bayikora gute? Inzindaro, urabona aka ngaka karaboshye kugira ngo amata mu gihe urimo gucunda. Gucunda murabizi? Yego. Iyo bacunda babigenza gute? Urabizi? Ngaho ucunda turebe. Aha. Iyo bacunda babigenza gute? Ubutaha aha. Noneho rero uku nguku niko bacunda. Yego. Hanyuma uyu hano murabona. Yego. Murabona hano iki ntabwo bacyita umugozi. Yego. Oya, ahubwo bacyita injishi y'igisabo. Injishi y'igisabo. Yego. Se bayishyira ku gisabo? Yangaha. Injishi bayishyira ku Injishi rero impamvu bayishyira ku gisabo, Uyu mugozi rero ntabwo bawita umugozi, uyu mugozi uri ku gisabo bawita injishi. Injishi. Injishi rero ahangaha iyi njishi umumaro wayo murabyumva? Yego. Umumaro w'iyi njishi Yego. ni ukuvuga ngo ahangaha bashyiramo igiti cyitwa umugamba, sibyo? Umugamba. Umugamba igisabo bakakibika. Kukibika rero babyita kukijisha. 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 Ntabwo bavuga kukimanika, bavuga kukijisha, sibyo? Noneho ahangaha igisabo bacyita kukijisha, sibyo? Noneho igisabo ntabwo igisabo kimeneka. Yego. Niba igisabo hari ahantu gisadutse hano babyita kuribora. Bakavuga ngo iki gisabo cyariboye. Ikindi rero Igisabo nicyo kigira urujyo cyangwa agacuma niko kagira urujyo? Agacuma niho kagira urujyo. Ariko igisabo iyo kimenetse ahantu bavuga ngo igisabo cyariboye. Cyariboye. Yego. Noneho igisabo, icara neza, icara neza. Igisabo rero nanone ntabwo bajya kukigura. Icara neza. Ntabwo igisabo bajya kukigura, bavuga kugikosha. Bavuga gukosha igisabo, ntabwo bavuga kukigura, sibyo? Sibyo? Ntabwo bavuga gukosha igisabo, bavuga kukigura. Noneho bavuga kukigura cyangwa bavuga uravuze ngo oya, ntabwo bavuga kugura igisabo, bavuga kugikosha, sibyo? Noneho amata iyo bamaze kuyakuramo amavuta, ntabwo babyita gukura amata mu mavuta. Babyita kubuganiza. Babyita ngo iki? Babyita kubuganiza. Noneho rero iyo bamaze gucunda kuvana amavuta mu mata. Gusobanura. Ni ukuvana amavuta mu mata. Noneho amata yavuyemo amavuta. Amata yavuyemo amavuta bayita inshyushyu. Inshyushyu? Oya, amata yavuyemo amavuta bayita amacunda. Amacunda. Hanyuma ahangaha ndashaka kubaza Mpano, ndashaka kukubaza amata bakamyo ako kanya bayita ngo iki? Bayita inshyushyu. Bayita inshyushyu. Ndashaka kubaza niyo, sibyo? Ndashaka kukubaza amata yaraye agafata, ya yandi aba ataraye akamwa ako kanya bavuga ngo iki? Bayita ngo iki? Ya yandi abafashe bayita ngo iki? Tubaza Ashimwe. Bayita ikivuguto. Bayita ikivuguto. Noneho amata yaraye ariko akaba ataravura Amata yaraye ataravura bayita amirire. Amirire? Amirire ni amata yiriwe ariko butari bwacya ngo haze undi munsi. Umubaji? Ntabwo ariko bayita, cyakora warugerageje, bayita umubanji. Yego, bayita umubanji. Noneho ndashaka kubabaza musubiremo. Ndashaka amata yaraye ataravura bayita umubanje. Musubiremo. Amata yaraye ataravura bayita umubanje. Ndashaka kubabaza, reka niyo yicare neza kandi arimo arakubagana. Ndashaka kubabaza kumena amata utabishaka, nk'ubu ngubu ukaba ufashe gutya inkongoro ariko akagucika akameneka, bayita ngo iki? Kuyabogora. Kuyabogora. Iyo umennye amata utabishaka babyita kuyabogora. Noneho amata aramutse yangiritse cyangwa akagwamo nk'ikintu kibi, bigasaba yuko uyamena ubishaka, ukayatwara ukajya kuyamena, babyita ngo iki? Babyita Ashimwe? Babyita amata yaguyemo ikintu cyangwa yangiritse, ukajya kuyamena. Ukajya kuyamena, uba uyabyariye. Yego, babyita kuyabyarira, sibyo? Aha noneho ndashaka kubabaza, amata y'inka yabyaye uwo munsi cyangwa imaze nk'umunsi umwe, ibiri ibyaye, bayita ngo iki, Ashimwe? Bayita umuhondo. Bayita umuhondo. Noneho ndashaka kubabaza, turacyari ku mata, iyo batangiye gukama, gutangira gukama babyita ngo iki? Gutangira gukama babyita kwinikiza. Wari ubizi? Wari ubizi? Okay. Nanjye reka nkubaze. Aha, ngaho mbaza. Gukamisha, ndashaka kubaza, gukamisha amaboko yombi. Gukamisha amaboko yombi, gukamisha amaboko yombi babyita kuvuruganya. Yego, babyita kuvuruganya. Murakoze cyane, murakoze kunganiriza. Aha hari ikindi? Bavuze ko akangaka bakita Aka kantu, aha aka kantu bakita ngo iki? Reka mbaze Mpano. Bakita zingaro. Ntabwo kano bakita zingaro, bakita inzindaro. Ntabwo bakita zingaro, bakita inzindaro. Aka ngaka, uyu mugozi nabuze ko wawita ngo iki? Umushishi. Oya, umushishi twawubonye kera, ko ari ka kantu kavaho amasaka. Aka ngaka bakita Bakita inzindaro. Oya, bakita injishi. Injishi ntabwo. Ye, ntabwo ari umushishi, bakita injishi. Murakoze cyane rero, sibyo? Tuzongera kuganira ubutaha. Noneho ubutaha rero ni mu nsura, sibyo? Tuzagenda Tujye kureba inka. Tujye kureba inka. Yego. Yego, tuzagenda tujye mu rwuri, tujye kureba inka. Muzaze mu nsura noneho. Rwuri ni hehe? Mu rwuri ni ahantu inka ziba, ahantu bororera bahita mu rwuri. Yego. Sibyo? Muzirebe, murebe uko zirisha, murebe uko tuzikama, sibyo? Ntago, oya, mucyarire, oya. Icyarire ni ibyatsi. Yego, icyarire ni ibyatsi basasira inka. Byose nzabibereka ubutaha mwaje kunsura mu rwuri. Murakoze cyane.